twongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel Scott Entertainment. Ubu ngubu tugiye kurebera hamwe Microsoft Word Clipboard. Clipboard ni groupe ya tools cyangwa ibikoresho dukoresha muri Microsoft Word, ari byo copy, ari iyi ngiyi cut. Copy ni ugukopiya ikintu ukaba wakimurira ahandi, cut ni ukuba wakata ikintu ukaba wagikorana hamwe wenda ukakijyana ahandi cyangwa ukacyakura ntugire ahandi ugishyira. Paste ni ugupestinga ikintu cyangwa kuba wakwemeza ko kijya aho ngaho ushaka ko kijya. Noneho hakaba ari format painter. Format painter ni uburyo ushobora guhindura cyangwa ukaba wasinga, nk'uko wumva ijambo painter ari ugusiga cyangwa guhindura ibara ry'ikintu, ariko ukaba wahindura font y'ijambo ryari ryanditsemo ukaba waryimurira ahandi. Ibyo bice cyangwa izo tools byabyo bikoresho uko ari bine nibyo tugiye kubanza kurebera hamwe buri kimwe uko gikora. Mbere yuko dutangira nagira ngo mbasabe mukore subscribe, share, mushyire na comment, kandi tugume tubane kugeza iyi video irangiye ntihagire ukuraho urushinge. Twatangiye muri Microsoft Word. Kugira ngo tubone biriya bintu byose uko dukora, hari text nashizeho muri kureba kuri screen zanyu, niyo ngiye kwifashisha kugira ngo mbashe kugenda mbasobanurira buri kimwe uko gikora, akamaro kacyo, kugira ngo mbashe kubyumva munareba uburyo nagiye mbikoresha. Twatangiye muri Microsoft Word, buri kintu cyose kugira ngo gikore, niba ari effect ugiye gukora kuri document cyangwa ahandi hantu, urabanza ukaselectinga kugira ngo iyo command uri butange izo kubasha kumvikana. Reka tubanze duselectinge ijambo overview of the home tab. Niryo jambo tugiye gufata bwa mbere. Iyo ukimara kuriselectinga nibwo izi option yo kuba warikatinga, kuri kopiya n'ibindi zibasha kuboneka ko wazikoresha. Kamanze nkore copy. Iyo ukaze copy, iryo jambo urarikopiya ukaba waryimurira ahandi, ariko naho ryari risanzwe ntiri hafi. Ukaba aho ngaho ugafata copy, ni nko gukora duplicate cyangwa gufata ikindi kintu gisa nkaryo ukaba wakimurira ahandi ushaka. Reka riya jambo turyimurire, reka turishyira hano ku murongo, kadushyiraho n'undi murongo hano hagati, aho tuzadushyira buri kimwe dushaka kwimura. Aho ugiye kuryimurira, mbere yo kurihashyira urabanza ukashyira ino curseur ikaba iri gutera. Iyo iri gutera nicyo cyo kikwereka yuko aho ushaka ko rijya biri bubashe kuhajya. Iyo umaze kurihageza uhita ukanda kuri paste. Iyo ukanze paste, rya jambo ryacu twakopiye rihita riza hamwe washyize curseur. Tugiye kureba noneho igikurikiyeho, ariyo tools yitwa cut. Cut nk'uko twabivuze ni ugukatinga ijambo ukarikuraho ryari riri ukaba waryimurira ahandi, cyangwa ukaba warikura muri document usa nkaho ari ukurisiba ntugire ahandi urishyira. Reka dufate urugero, reka dufate duselecting ijambo home. Umaze kuriselectinga option yo kurikatingizaho, ndikatinge. Urabona ko aho ryari riri, kuko hano yanditse home tab, hasigaye tab, home yavuyeho. Noneho ino home dushobora kuyimurira aho dushatse bitewe. Reka tuze hano twari twayashizeho umurongo, dushyireho undi murongo munsi yaho. Kujya ku wundi murongo ukurikiyeho ni ugukanda enter, bitewe naho curseur yari iri. Ukanze enter uhita ujya ku murongo ukurikiyeho. Nibyo nkoze. Noneho kubera dushaka kwimura rya jambo twakatinze, ngiye kugarukamo hano hande paste, kugira ngo rya jambo home twari twakoze rihinduke ribe ryakwimukira ahandi. Noneho tugiye gukurikizaho yitwa format paint. Format paint ntago ari ugukatinga cyangwa gukopiya ijambo, ahubwo duhindura format cyangwa font ijambo ryari ryanditsemo. Aya magambo yose tugiye kubanza dufata ijambo, yenda reka dufatire ijambo most, turihindurire format ririmo. Ubusanzwe ryari riri muri area black, reka ndihindure dishyire area black iri front. Okay, ni ya indi twari turimo, sorry. Reka nyimure, kanshyire muri Algeria. Urabona ko riri muri font itandukanye
n'iyandi magambo. Noneho iyi font ushobora kuyimura udahinduye ijambo, ahubwo ugatwara font cyangwa format iryo jambo ryari ryanditsemo. Ukuntu bigenza, urariselectinga ukaza ugakirika hano. Iyo umaze kuhakirikaho, iyo ukliritse kuri no font, iyo uyikiritseho baguha option imeze nk'uburoso bwo kugenda ukaba wapestinga ahandi ushatse. Ni urugero, niba nshaka ko iyi format yimuka ikaza kuri no home, ndaza nimpagera handeho, urabona ko ya home ihita ihindura format yari iriho, ariko naho ya format twayikuye hambere hakaguma hari iyo format yari ihasanzwe. Ubwo nibwo buryo bakoresha format painter muri Microsoft Word. Akaba ari bimwe mu bigize clipboard yo muri Microsoft Word. Tukaba twabonye uburyo bikoreshwamo, akamaro kabyo n'uburyo byadufasha muri dokima yacu turi gukora kugira ngo irusheho gusa neza kandi igaragarire neza mu maso y'abayisoma, babe bagira umwete wo kuba babasha kuyisoma. Tugiye gukurikizaho icyitwa font group. Font group ni groupe irimo ibintu byinshi bigiye bitandukanye ariko bikenerwa mu buzima bwa buri munsi cyangwa muri dokima yacu dukora umunsi ku munsi. Tugomba gukoresha, abantu dokima zose bakoresha font group kubera irimo amasayizi, imyandikire, guca imirongo n'ibindi bigiye bitandukanye. Reka duhere kuri aka gatable ka mbere. Aka kareba table ya font. Font ni uburyo bw'imyandikire bugiye butandukanye dukoresha, kuko iyo ugiye kwandika text cyangwa dokima yawe urabanza ugahitamo uburyo iraba yanditsemo cyangwa style y'imyandikire uri bukoresha. Iyo style uyizamo hano muri no tableau ya font group cya table. Hano hari amafont agiye atandukanye. Iyo ukanze kuri no curseur ahantu hose uzajya ubona aka kantu kameze nk'agafresh gacuritse. Iyo ugakanzeho baguha ama option menshi ajyanye n'icyo kintu ku buryo uhitamo bitewe n'uburyo ushaka kwandikamo. Ni urugero, niba dufashe text yacu, kambereke kuri no text twari dufite, banze nyiselectinge, noneho nzajya nza hano kugira ngo mbereke uburyo aya mafont agiye atandukanye. Urabona nihitamo iyi font, imyandikire irahinduka ijya muri format yayo. Ningaruka hano nkahitamo Algeria, format y'imyandikire urabona ko yahindutse. Ninshaka ndagaruka yanafate Arial Black, nayo font cyangwa imyandikire ya text yacu igende ihinduka bitewe n'icyo nahisemo. Nyuma yaho hahita hakurikiraho table cyangwa ka box karimo ama size, font size box. Ino font size box ni amatayi y'imyandiko cyangwa y'amagambo tugiye twandika, tayi zigomba kuba zifite bitewe n'iyo nshaka. Ubundi ubusanzwe tayi iri normal cyangwa international abantu bandikiramo ni 12, ariko bitewe na dokima uri kwandika impamvu yayo aho uzayikoresha, ushobora kuba wakwagira iyo size ikaba nini kurushaho, ishobora no kuba ntoya kurushaho bitewe n'uburyo ushaka dokima yawe igomba kubisa naho uzayikoresha. Reka dufate urugero kuri no text twaselectinze. Reka dufate, dushobora guhitamo yenda urugero kwiba kuri taye y'8. Urabona ko tubaye dutoya cyane ku buryo kudusoma byakwica amaso. Reka dufate yenda tugere kuri taye 16. 16 turabona ko bibaye binini cyane ku buryo kubisoma bitagoye, ariko bikaba byafashe size nini, bishobora no gutuma mu gihe ufite dokima nini yihaye size nini itwara umwanya munini, bitakabaye ngombwa ko ari wo dukoresha. Reka dusubize kuri size iri standard ya 12. Impamvu nayindi kugenda mpindura ni ukugira ngo tugende tubona buri kamwe uko kagenda gakora, uburyo gahindura ikintu wishizeho. Dukurikiyeho kuri tool ikurikiyeho yitwa bold. Bold ni tools twifatishisha, nkuko nayo muyibona irimo umukara mwinshi. Ni ukuvuga mu gihe dufite text
dushobora kuyihindurira uburyo igaragaramo. ushobora kuba wanditse ijambo ritagaragara cyane cyangwa ritarimo kara nyinshi, ukaba wariboldinga rikagaragaramo umukara mwinshi cyane. Reka dufate urugero, iyi text yacu twari twaselectinze iri muri area black, tugiye kwigira bold, turebe ukuntu niba iri buhinduke cyangwa atari buhinduke. Urabona nini selectinga ntago iri kugira ute, iri guhinduka ubone cyane kubera yuko n'ubundi tayari irimo isa nkaho nayo iri bold. Reka tuze duhindure font, tugire muri area, dusubire muri taille yenda gusa nk'iri normale. Noneho kani selectinzwe nini deselectinga, nimara kuyiselectinga nkahitamo kwiba bold. Urabona ko noneho uburyo bw'imyandikire buhise bujyamo kara nyinshi cyangwa ibara ryinshi, bikagaragara cyane ko ririmo ibara ryinshi. Iyo umaze guselectinga ikintu nano kuri screen gihita kigaragara yuko kiri selected. Reka nongere ntideselectinge urebe, bitugaruka haha, urabanza ugaselectinga ya text yawe, ukagaruka hahandi yabikoze ugiselectinga ukabikuramo. Iyo bikuyemo ya text yacu ihita yongera ikagaragara iri nomo nkuko twari twayanditse imeze cyangwa nkuko yari isanzwe imeze mbere. Tugiye gukurikiraho indi tools cyangwa option yitwa italic. Italic nkuko ubibona ni ugufata text igasa nkaho tuyihindure font ariko igasa nkaho iberamyemo gato. Reka duselecting hano kugira ngo murebe uko bigenda. Ninza nkakandaho, murabona yuko ya text yacu twari dufite ni mu buryo bumeze nk'ubugeni bwo guhindura imyandikire cyangwa gutuma document yacu isa neza ariko igahindura forme. Kuko gusa neza bisobanuye guhindura forme cyangwa uburyo yari iteyemo. Iyo ugakanda kuri italic bitubona ko ya myandiko yari yanditse igororotse, iyo kandi kuri italic yita isa nkaho ihengamye, nkuko tubona n'ikimenyetso cyayo kidahagaze. Iriya i isobanura italic idahagaze straight, isa nk'ihengamye. Ariko iyi italic ushobora no kuzamo hano ku mafont, kuko n'ubundi ibariye mu mafont, ukaba wazamo hano ukayibona. Hano muri ano mafont italic nayo irimo, kuko nayo ni style y'imyandikire irimo hano, nubwo ntari guhita nyibona, yandikemo hano italic. Okay, ntabwo ndi guhita nyibona, tuyisimbuke. Ariko italic hariya nayo ni font size, ariko ushobora gukoresha muri document yawe bitewe n'uburyo wumva ushaka ko iza kugaragaramo. Reka twongere tuyiselectinge, tugaruke kuri ya document yacu iri nomo. Hakurikiyeho underline. Underline ni uguca umurongo bitewe n'aho dushaka kuwushyira muri document yacu. Kadufate urugero, kadufate iyi title yacu, kugira ngo iya effect dushaka kwibaho, aho dushaka kwiba turabanza tugaselecting. Kuko tudaselectinze text yose ntago yaca umurongo ku kadomo kamwe. Bisaba ko uca umurongo eda ku ijambo cyangwa kuri title cyangwa umutwe w'interuro cyangwa ku nteruro yose. No muri document yose wayishyiramo ukawaca umurongo. Iyo umaze kuhaselectinga uraza ukakanda kuri ka kamenyetso ka underline. Iyo hakanze wa murongo uhita ujyaho bitewe n'uwo wahisemo. Ariko nk'uko nabibabwiye, ahantu hose mubona aka gafresh gacuritse, iyo hakanze baguha option zirenze imwe. Izo option kuko ari muri type yo kwandalininga, baraguha uburyo butandukanye wahitamo umurongo ukoresha. Urugero ushaka gukoresha ko hacikaho umurongo umeze nk'utudomo, ari uyu nguyu nshyizeho, ariko ushobora no guhitamo ikindi ubundi bwoko bw'umurongo bitewe n'icyo ushaka. Turekeyeho gutya, tume gutya, duciyeho utudomo. Iyo ushaka kubikuraho nanone urongera ugaselectinga hahandi washyize umurongo, ugakanda
kuri underline wa murongo cyangwa ya mirongo yashizeho ihita ivaho. Dukomereje kuri tools ikurikiyeho yitwa strike through. Strike through hari igihe wandika ijambo udashaka kurisiba ariko muri ako kanya ukaba udashaka kurikoresha, mu rwego rwo kugira ngo wenda mu gihe kizaza utazajya uvuga ati si hano hari handitse iki. Ushobora kwandika ijambo ukaricamo umurongo bisa nkaho ridafite value cyangwa agaciro ako kanya, ariko mu gihe kizaza ukaba uzarikenera. Niyo mpamvu bafata ijambo kugira ngo barisibe bakaricishamo akarongo ariko ukaguma uribona. Reka dufate urugero, dufate detail explanation. Iri jambo reka turiselecting turicemo umurongo. Iyo uriciyemo umurongo ntabwo riba risibitse, ubwo muribona, ahubwo ikigaragara ni wa murongo waciyemo. Wa murongo ugaragara yuko iryo jambo muri iyo text ridasa nkaho rifite valeur ariko agaciro, ariko rikaguma rigaragara ko ryari rihari. Rero niyo usanze muri document hari iri jambo ryari riciyemo umurongo ushaka ko rigaruka, ntabwo ari ngombwa ko risiba ukongera ukaryandika, urongera ukariselectinga ukaza hahandi bariciremo umurongo, iyo ukiritseho wa murongo uhita uvaho. Noneho hakurikiyeho indi tool yitwa subscript. Subscript ni uburyo bukoreshwa cyane cyane mu mibare. Nk'uko tubibona ni ikimenyetso cya x ifite kabiri munsi. Dushobora kurikoresha mu mibare ariko dushobora no kurikoresha mu gihe dufata akajambo kamwe mu nyuguti cyangwa muri rya jambo tukagashyira munsi yari asanzwe. Reka dufate urugero, kadufata ijambo the home. Tushobora gufata ijambo yenda home, haba ari ryo ryonyine nagira subscript. Nindigira ko urahita ubona ko the home iragumiye iri mu nyuguti muri size yari isanzwe, ariko home kuko nagize subscript rihita ribe ritoya kandi rise nkaho rigiye munsi ya home ariko atari ku murongo ukurikiyeho. Rero niyo usanze muri document imeze gutyo, kugira ngo ukuremo urongera ugaselectinga rya jambo ukaza kuri ya symbol, kuko iyo selectinze ijambo muri document yawe ikintu bihuye cyangwa biri muri format imwe gihita ki selectinga muri home tab cyangwa muri tab uri gukoreshamo. Niyo turi gukoresha yenda muri home tab nkuko ariho turi, iyo umaze kuselectinga subscript ihita iba selected. Noneho kubikura uhita ugaruka nanone ukarikandaho, ugakanda kuri ya symbol ya selection cyangwa ya condition yariremo ihita ivamo. Reka turebe option ikurikiyeho yitwa superscript. Superscript. Superscript ni ugufata ijambo ukaba warishyira nkaho ari hejuru y'ijambo rindi ryari risanzwe. Reka dufate urugero, ndi gukoresha amagambo nubwo ubona ari mu mibare ariko ndi kugira ngo mbereke ko no mu magambo iryo jambo ushobora kuryandika hejuru y'aho irindi ryari risanzwe. Mfata urugero, ino document ngiye kuyigira superscript y'ijambo for, ndayiselectinga nze hano handeho, ninkandaho ya jambo document aho ryari riri rihita riba superscript y'ijambo for ribanjirije, rihita rijya muri size ntoya ariko rijye hejuru kuri rya jambo bitewe nuko ariyo format narishakagamo. Rero nkuko twari tumaze kubibona kuri subscript no kuri superscript, urongera iyo ushaka kubikora urongera ukariselectinga ukagaruka hahandi kuri ya tool yacu, iyo hakanzeho rya jambo bisubira muri size cyangwa muri taille iri normal. Noneho hano hakurikiyeho clear all format. Ni urugero gukwiringa format, ushobora kuba waranditse ijambo reka nse nkurisubizaho ngiye muri subscript, ushobora kuza nka clearinga. Iyo nkuriyarinze rya jambo rihita rijya muri document ariko ugakuraho amaformat yose yararimo. Ni urugero, aya magambo ari mu mukara mwinshi asanzwe ari muri area black. Iyo uje ugakanda kuri clear all format, ya magambo ahita ajya muri format iri initiale cyangwa iri nka default. Reka no urugero, ninkandaho urabona ko hahandi hose nanditse ari muri area black
bihita bivaho bikajya muri Calibre body, akaba ariyo format iri initiale kuri Word cyangwa ku madocument dushobora kuba dukoresha mu gihe uri gutayipinga iyo utigeze uyihindura nisa nkaho aba ari default mu buzima busanzwe. Reka dukurikizeho ahangaha ko tukiri muri font group, tujya ahangaha text effect and typography. Text effect ni ukuba wagira effect kuri text yari ihari cyangwa ukaba wakora ibishushanyo cyangwa wakwandika mu buryo bwawe ushaka. Reka dufate urugero, iyi text twari dusanganywe nshaka kuyiselectinga, nkaba naza hano nkahitamo effect cyangwa uburyo nshaka ko igaragaramo. Nshobora kuza nkafata ino a, urabona ko ya text yose yahise ihinduka ijya mu mukara mu nyuguti zirimo umukara mwinshi. Reka mpindure yenda umukara kuko n'ubundi arabyo byanditseho bihita bigaragara. Reka mfate hano handa uno mutuku usa nkaho utari umutuku cyane, ninselectinga hahandi hose na selectinze urahita ubona ko ya text na selectinze isi igira effect cyangwa mpise mpindura uburyo yayanditsemo bitewe nuko bishaka. Ibi bikaba bikorerwa muri text effect and typography. Nkuko nari nabibasobanurira mu bice byabanje, ahantu hose usanze aka ka arrow gacuritse iyo hakanze baguha ama option agiye atandukanye y'ama effect bitewe n'icyo ushaka nuko ushaka ko kigaragara. Hano hari ama effect ku mibare, ushaka guhindura amabara abigize bitewe, ushaka kuba washyiraho ama shadow, ushaka gushyiraho ama reflect n'iki bitewe n'icyo ushaka na design ushaka ukaba wabigenza gutyo. Reka nongere mbiselectinge ngaruke hahandi cleaning ama format bishyire kuri nuza iri initiale byakabaye birimo. Tugiye gukurikizaho tools yitwa text highlighting color. Text highlighting color nkuko yitwa ni uguhighlightinga text ukaba wayihindura amakara cyangwa background yayo. Reka mbaho urugero, aduselectinga hano twakomeje kugenda dukorera tuzo hano wenda na urugero kadufate yellow yari ihari. Iyo ifashe yellow yari ihari ntabwo duhindura format ya text, ahubwo dusa nkaho duhindura background yaho imyandiko yacu yari iri. Umuntu ahindura color cyangwa ahindura background bitewe nuko ubishaka. Ni urugero hano niba harimo umuhondo dushaka guhitamo ko hajyamo icyatsi, kimwe nkuko bisanzwe muri Word kimwe n'izindi soft. Ikintu ugiye guhindura urabanza ukagiselectinga kugira ngo effect cyangwa impinduka ushaka gukora zibashe kugira ahantu ziba hasobanutse hagaragara cyangwa wasobanuriye soft. Niyo mpamvu tubanza guselectinga noneho effect cyangwa icyo duhisemo ko gihinduka kikaba cyahinduka. Aribwo buno buryo mberetse ukuntu ushaka guhindura bikaba background ikaba yahinduka icyatsi bitewe na effect cyangwa ko ushaka ko iyo text yawe iba. Noneho dukurikijeho ingi font color. Font color ni nka font n'ibara twandikamo. Ni urugero, reka duselectinga hano twari twakomeje dukorera, akaba rero tuguma dushobora guselectinga font noneho akaba ari ibara ry'inyuguti turi kwandikisha nizo turi guhindura, ntabwo ari background nk'uko twabigira gare kuri text effect. Noneho ni font ibara ry'inyuguti turi kwandikisha. Reka dufate urugero umuhondo. Yadufashe umuhondo muri nonoza yacu, urabona ko twari dusanzwe twandikishije umukara, ariko kubera duhindutse ko duhitamo kuba umuhondo bise bigaragara nk'umuhondo, ariko kubera biri muri background y'icyatsi usa nkaho umuhondo utagaragara neza. Reka nsubire hano inyuma nkuremo text effect ikuremo, noneho urahita ubona ko ya text yacu iri mu muhondo ugaragara. Dushatse twahindura yenda tukawugira icyatsi, reka ko icyatsi ari cyo cyoroshye kugaragara cyane, cyangwa ubururu, tugira ubururu. Text yacu effect tuyihinduye ubururu buri kugaragara koko ko ari ubururu umuntu wese abona. Reka dukore turebe izindi tools ebyiri zisigaye muri no font group turebe icyo zikora. Hakurikiyeho
change case ya cases, ni uguhindura type cyangwa style wari wanditsemo ariko ukaba wahindura inyuguti ikaba yaba nkuru cyangwa ikaba ntoya. Reka mbaho urugero, reka duselectinge iyi jambo byari biri muri lower case cyangwa mu nyuguti ntoya, nituza hano iyo akanze nkuko nababwiye iteka ryose iyo ukanze kuri kariya ka aro gacuritse muri document baguha option zirenze imwe. Hano hari option ya mbere lower case, text yose ikaba mu nyuguti ntoya. Hari upper case, kuba text yose twaselectinze ishobora kuba inyuguti nini. Noneho hakaba hari indi capitalize each word, ni ukuvuga ijambo ryose ugiye gutangira ukarigira mu nyuguti nkuru. Reka nkandeho murebe, ni ukuvuga buri jambo the home, buri jambo ryose rigiye ritangira ryagiye mu nyuguti nkuru. Noneho ushobora no guhitamo selecting ngiye mbereke kuri ziriya option, ushobora guhitamo ko kariya gace kose gahita kajya mu nyuguti nkuru, nta kindi kintu uhinduyeho, byose bikajya mu nyuguti nkuru. Uku niko ino tools yitwa change cases ikoreshwa muri document. Ushobora kuyihindura kuri document yose cyangwa ku gice kimwe cya document nkuko ndi kugenda mbikora nkoresheje iyi mirongo nk'ibiri twafashe muri ino text yacu. Turi kugenda dukoreraho ama edit bitewe na tools tugezeho kugira ngo turebe uburyo ikora muri rusange muri document n'icyo yadufasha. Bikadukurikiraho tools ebyiri zibanziriza ari nazo za nyuma muri no font group, tugahita dusoza yenda indi group ikurikiyeho tukazayireba ubukurikiyeho. Hano hari increasing font size. Increasing font size hari uburyo bubiri bwo ku-increasinga cyangwa kongera size y'imyandikire. Reka dukomeze dukoresha ka gace twakoresheje bwa mbere. Hano hari uburyo bwa mbere, hari font group size, hari aka group cyangwa table karimo ama size atandukanye. Ushobora gukandaho hano bakagenda guhereza imibare ya size zigiye zitandukanye. Ushobora guhita umwandikamo hano bitewe na size ushaka. Reka nuhe urugero, reka nihe 16. Iyo umaze kuyigira ugakanda enter, ya document selected size yayo ihita ihinduka. Ariko hari n'ubundi buryo ushobora guselecting ijambo ukagenda ukandaho, uko ukanzeho iyo ukanze kuri ino a nini cyangwa kuri increase font size, size zigenda ziyongera, ariko mu buryo nakwita ko biri nka automatic kuko ntabwo ari wowe uhitamo ngo hariyongeraho kangahe. Ariko ubusanzwe muri Word uko ukanze kuri up hiyongeraho kabiri, wakanda kuri decrease, decreasing no kugenda usubira kuri size ugenda usubira hasi, ariko hagenda havaho kabiri kuri decrease. Iyo ukanzeho niba hari 24 harahita haza inkanda, harahita haza 22, nongera nkakanda haza 20, nongera gukanda haza 18, nongera gukanda haza 16. No ku-increasinga iyo ukanzeho automatically hagenda yongeraho kabiri. Ariko hari indi option igatuma ushobora kuba utahitamo yenda ko bigenda gutya. N'urugendo ngavuga ati nari 18 ndashaka ko bijyaho kuri 19. Icyoroshye uhituza muri ya table y'ama size ugasiba umubare wari urimo ukawiyandikira n'intoki, ubundi ugakanda enter. Iyo ukanze enter kuri ya document yawe bita bihinduka bitewe na size wakoze. So ndakeka uyu munsi twasoreza ahangaha. Mwakoze gukurikira iyi document yacu y'uburyo umuntu yakoresha font group na clipboard kuri YouTube channel yacu. Mukore subscribe, share na like, naho ubutaha mukomeze mudukurikirane kandi tubereyeho kubakorera ibibashimisha.